Abanzi Batabizi. Yakobo igice cya 4:4. Yemwe basambanyi namwe basambanyikazi, ntimuzi yuko ubucuti bw'iby'isi butera kwangwa n'Imana. Nuko rero umuntu wese ushaka kuba inshuti y'iby'isi aba yihinduye umwanzi w'Imana. Ubwo bamwe mu Bisirayeli basambanaga n'abamowabukazi, mugiga yadutse muri bo hapfa abantu 23,000 mu munsi umwe. Iteka ibyaha bizana umuvumo n'akaga, nubwo kenshi iyo bigeze ku bantu batamenya ko bari gusarura ingaruka z'ibyo bakora. Ahindura imigezi ubutayu n'amasoko yahindura inkamira, igihugu cyera agihindura ubutayu bw'umunyu ku bw'ibyaha by'abahatuye. Zaburi 107:33-34. By'umwihariko icyaha cy'ubusambanyi kigwiza gukiranirwa mu bantu, kikazana umuvumo mu gihugu. Kuko igihugu cyuzuye abasambanyi, umuvumo uhateye kuboroga, urwuri rwo mu butayu rurumye. Imigenzereze yabo ni mibi, kandi imbaraga zabo si izo gukiranuka, kuko umuhanuzi n'umutambyi banduye. Yemwe igice cya 23:10. Mu mvugo y'ijambo ry'Imana ariko, ubusambanyi si ubwo mu buryo bw'umubiri gusa, ahubwo n'abasenga ibishushanyo nabo Imana ibita basambanyi. Ubundi Imana Umuremyi wacu niyo yonyine ikwiye gusengwa. Iyo abantu basenga ibindi, Imana ibabona nk'umugore wataye umugabo we akajya kuryamana n'abandi bagabo. Hose igice cya 4:12. Ubwoko bw'Abisirayeli kenshi Imana yabagereranyaga n'umugore w'umumaraya, kuko bayitaga bakajya kuramya ibigirwamana. Uko niko natwe Imana itubona iyo tuyitaye tugakorera izindi mana, cyangwa tukagira ibindi tuyisimbuza mu mitima yacu. Mu buryo bw'umwuka buba ari ubumaraya turi gukora, kuko ubusanzwe nta yindi Mana tugomba kuramya itari Uwiteka. Hari amadini yitwa Kristo, nyamara ugasanga afite abandi bantu biringira cyane, bakabasingiza nk'abasingiza Imana, ndetse bamwe bakanabambaza mu masengesho yabo. Bashobora kuba ari abayobozi babo cyangwa se abizera bo mu gihe cya kera bapfuye. Abakora ibyo nabo Imana ibabona nk'abasambanyi, kandi amadini yigisha ibyo Imana yita maraya. Ibyahishwe igice cya 17:5. Ibindi Imana yita ubusambanyi ni ugukunda iby'isi. Yemwe basambanyi namwe basambanyikazi, ntimuzi yuko ubucuti bw'iby'isi butera kwangwa n'Imana. Nuko rero umuntu wese ushaka kuba inshuti y'iby'isi aba yihinduye umwanzi w'Imana. Mbese mutekereza yuko ibyanditswe bivugira ubusa ngo umwuka uba muri twe urararikira ukagira n'ishyari? Yakobo igice cya 4:4-5. Imana ntiyemera kubangikanwa n'ikindi icyo ari cyo cyose. Niyo yatwiremeye kandi niyo twaremewe, ni nayo itubeshaho. Turi abayo, ikwiye kuba ari iya mbere mu mitima yacu. Ubutunzi n'amafaranga byimura Imana iyo tubishyizeho umutima tukabikunda. Hari ubwo no mu nzu y'Imana usanga amafaranga yagize agaciro kenshi kuruta ubugingo bw'abantu b'Imana. Kuyashaka bikavugwa cyane kuruta gushaka abazimiye. Bene icyo gihe nabwo itorero riba ryatangiye gusambana imbere y'Imana, kuko riba riyitaye rigakurikira ubutunzi. Inyigisho zikundisha abantu cyane iby'isi kuruta iby'ijuru ziba zibahindura abasambanyi mu mwuka, bakisanga ari abanzi b'Imana kandi batabizi. Bene abo usanga n'ibyifuzo basengera akenshi ari ibyerekeye iby'isi gusa. Ni koko iby'isi turabikenera tukiri mu isi, ariko ntibikwiye gusimbura Imana mu mitima yacu ngo tubishyireho imitima cyane. Ubusambanyi ubwo ari bwo bwose muri ubwo buzana umuvumo. Itorero rikwiye kwiyezaho imyanda y'ubusambanyi bwo mu buryo bwose, rikaba umugeni mwiza wa Kristo Yesu. Dusenge. Mwami Yesu, ndagusaba umbabarire aho nagaragaye ndi umusambanyi imbere yawe, kandi ukure imyanda y'ubusambanyi bw'uburyo bwose mu nzu yawe. Mu izina ryawe Yesu. Amen.